Aba baturage bavuga ko babangamiwe cyane bikomeye n'amasaha agera ku 8 bamaze bafungiwe mu biro by'akagari ka Bweramvura ni mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ni nyuma yaho bamwe bari baje gusaba serivisi zitandukanye ku biro by'akagari, abandi bagakurwa mu rugo bakaza gufungirwa kudatanga mituelle de santé. Ibyo bavuga ko bitari bikurikije amategeko kuko banabuze aho bamwe biherera bakiherera aho bari bafungiye muri ibi biro by'akagari. Ahubwo ikibazo ni ukuza bakakubwira uje gutanga ikibazo cy'ukuntu wabuze n'ibyangombwa kugira ngo utange mituelle, bakakubwira ngo genda muhara ngo twereke ahantu tugushyira ngo ikibazo turacyumva nyuma. Bikageza izisaha batacyumvishe urugo ndi njyenyine nta muntu nasizeho. Nasambire ninge twe twaje kwagera mbere. Ubwo tumaje kwagera bahita bavuga ngo tujye muri gereza. Ubwo nta kundi kujya kubonana na Gitifu. Urabona z'ubu twishimye ubwo ndufunganye n'abagore b'abandi. Kuva bwacya ntiturajya. Nimo kubagura badufunga tujye no kunyara wa. Yebo inkari zigeze. Ubungo. Umugambo yanjaranga. Z'umudugudu w'agakenya. Azana n'ingera gutabara imwe n'abanyesibo babiri. Bamaze kuza duhura ku irembo. Bavuga bati tuje kubafata mujya ku kagari Gitifu aribo babwira uko bimeze. Tutese aratubwira ko bimeze byagenze bite. Ati kibazo ni cya mituweli. Ese amubwa ati genda uje hariya muri sare. Babara mufunze. Noneho ate abandi bantu bafatanyije nawe. Mwese nimuhaguruke. Araza ashyira abantu mu hangaha mu nzu. Turamubwira tuti reka basi twebwe tujye gushaka ukuntu umuntu yakora azabona iyo mituweli. Ngo nimujye muharanga ibyo muzaba mubivuga. Bagiye gusenyera inzu ntiyigeze agarukamo hano. Tukibaza tuti abagore n'abagabo bararana kugeza ryari. Ikibazo tubarize nimba mituweli niba twarayibuze turayibona nuko twafunzwe. Twabyakire nabi kuko nta bintu nta hantu turabona abagore n'abagabo bafungirwa mu nzima. Ubuhumuro n'abadamu bikwiriye koko. Niba nk'abana banjye bongeye gufunganwa n'abana. Ikibazo cya mituweli sinaje kwitanga kubera ko by'amafaranga. Abo nakoraga nge mu kwezi kwa cumi nzabona amafaranga nanjye y'amafaranga. Ubu muri sanzwe nyitanga ateye wa yintangi. Ntabwo twabyakiriye neza. Twakinya ibintu bo gufunga se. Ntitwanga gutanga amafaranga. Ikibazo ni uko tutayafite. Njyewe naje nje gufata supanete. Nk'ibisanzwe. Mbona umuyobozi w'umudugudu arandembuje ngo ngwino hano. Kugira ngo ni ibyo nagiye kumbwira. Abwira Gitifu ati uyu nguyu ni yatanze mituweli. Gitifu ati mwese babone muri sare ndaje tubivugane. Guhera saa tatu za mu gitondo kugeza isaha nibwo nawe ndi kubona yinjiye muri iyi nzu. Njye rero kuva saa tatu sindariya kandi ndatwite. Kuva saa tatu sindasohoka. Icyo kibazo. Ku isaha 11 z'umugoroba ubwo BTN TV twageraga ku biro by'aka kagari, uyu munyamabanga nshingwabikorwa wako yaje gukingurira aba baturage basohokamo bityo batangira kugirana ibiganiro. Gusa ku murongo wa telefoni yari amaze kuduhakanira ko atabafunze nyamara yabafunguriye duhari, aho yavuze ko ngo yari yabasizemo akajya mu yindi mirimo kugira ngo aze kuza bagirana ibiganiro nabo babakangurira uko bakwishura ubwisungane mu kwivuza. Kandi naraganira nabo. Wababonye ariko? Iyi nababonye nababwiye ko tugakorana inama ba midugudu nabo baje. Ubwo wabasize hehe? Njyewe nabasize aho ngaho rwose muntuze muri sare mbabwiye ko nje. Ubwo birumvikana ko wabafungiranye kugira ngo uze kubasangamo? Oya. Ariko kubaseke ve uragira ngo mbikubwire gute kugira ngo wumve kugenda kubabisha. Abaturage urabafashe? Ntabwo nabafashe. Ubasize muri sare urabwiye ngo nimugume hano ndaje tuvugane? None nibarajya mu ngo zabo. Aka kanya ndi kubabona bari mu magriyaje, babuze uko bajya ku bwiherero. Harimo abagabo n'abagore, harimo n'abatwite. Gute wambwira ko abo bantu badafunze? Uko bizi se akagari garafunga kagira amaboso. Niba rushimwe bihoye iki Kevin Christian, BTN TV i Kigali.
Aba ni abaturage batujwe mu mudugudu wa Nyabisindu uherereye mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango. Aba baturage bavuga ko ngo baje gutuzwa muri uyu mudugudu wiswe uw'icyitegererezo nyuma yo gukurwa hirya no hino bari batuye etse bakoreraga n'imirimo y'abatungaga. Aba baturage bagara na BTNT batubwiye ko ngo kuri ubu ngo babayeho mu buzima bubi muri uyu mudugudu. Ino hari ubukene bukabije. Hey. Ariko ntabwo ari hose. Aho umuntu abwirwa akaburara ariko noneho harimo n'ababirya bakabimenya. Niba babandi bavuga ko umudugudu turashonje impamvu igaragara ya mbere yibanze no kuba baratuzanye bakadutuza hano mu mudugudu tutagira aho dukorera bitutunzwe no gukorera abandi umuntu wagira amahirwe ukabona umuntu uhingira ufite aho umuhingira noneho inzara iratwishe tuye mu ahantu leta yadutuje nyine mu kibanza cya leta ibyo umudugudu w'icyitegererezo nkuko nawe ubyiboneye haba harimo inzu nibura watangaho urugero ukavuga uti iyi nzu koko ni inzu wakwereka n'abandi bantu. Abaturage bavuga ko ngo kuva batuzwa muri uyu mudugudu umuyobozi w'akarere kabo ka Ruhango atarahakandagira. Basaba umuyobozi w'akarere kabo ngo kuba yaza muri uyu mudugudu wabo akawutembera maze akareba ubuzima busharira aba baturage babayemo. Mu by'ukuri badufashije bakatwubakira nyine inzu zifatika cyaba ari byiza kurushaho ntabwo nakikubeshya ahubwo nawe ubwawe wakishaka ukakibwira nonese ko dufite abayobozi urumva batuyobora baratuzi ko tumeze ariko ntibatuvuganire kuba ndarana n'inka ni ukubera ko nabuze amikoro yo kubaka ikiraro kubera ko iyi nka nayihawe nagira inka kugira ngo nanjye ntunge inka kandi ngira aho mva naho njye yenda iyo nka yazagira ikintu ingezaho. Ubuzima mbayemo ntabwo bufatika rwose nta muri rusange ngo icyeye niyo mu Ruhango kwameye no hirya no hino naho mu mudugudu wa Nyabisindu rwose nakubwira ngo Ruhango icyeye yabishingiye yewe baranabigobereje ngo ni nimbone izo mboni ubu wazana Kagame akazi naha yaza agasanga izo mboni koko ari imboni abaho dutaha kuko wenda tuzamwereke nk'uko wadusuye nk'uko ahubwo tugize amahirwe umunyamakuru ageza kuva twatura nta munyamakuru twabonaga twabumvaga aho ku ntenge tukabumva by'Imana ariko dushima Imana yuko ugeze hano natwe tugutira ibibazo byacu. Nubwo bwose aba baturage bavuga yuko nk'inzara ibishe ntibabihurizaho n'ubuyobozi bwabo bw'umurenge wa by'Imana. Dore ko ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa by'Imana Mutabazi Patrick yaduhakaniye ko ngo ntanzara irangwa muri uyu mudugudu watujwemo abatishoboye. Ibaha akazi haba ari muri public works cyangwa mu iyo twita expanded hari n'imirimo isanzwe n'ibindi bisanzwe abantu bashobora kubonamo akazi. Nibaza ko ikiba gisigaye nuko begera ubuyobozi tukaganira tukajya inama ufite ikibazo cy'umwihariko kikaba cyaganirwaho ariko nta kibazo kiri rusange cy'inzara twavuga kiri twari twafashe kugira ngo tuzamure twakoze inama nyinshi cyane twaganiriye n'abinshuro nyinshi keretse bakeneye ko byenda duhoramo buri munsi ariko ntabwo buri munsi mvuga nigiye ku giti cyanjye ariko niyo ntajyayo nka giti f'umurenge hariyo umuyobozi w'umudugudu hariyo uw'akagari ariko natwe tujyayo kenshi ntabwo nzi ikibazo baba bafite cyo kutegerwa. Hirya no hino mu karere ka Ruhango hakunze kumvikana abaturage mu itangazamakuru tabaza basaba ubuyobozi bw'akarere kabo kubafasha maze ubuyobozi bw'aka karere bugatanga icyizere ko bagiye gufashwa nyamara wasubiza amaso inyuma ugasanga bafashijwe ari mbarwa. Iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samson ahandi ndi mu mudugudu wa Nyabisindu ni mu murenge wa by'Imana mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Ubu rero rwemeza mirimo n'agatora mituweli nta nubwo atora rama ni ukwivuza mu buryo bwa prive nta yindi nzira waca muretse rwagati mu kiyaga cya Kivu aho umusara gushyira mu bwato kwishyura amafaranga 200 ariyo bo bita ihoro. Iyo Kivu cyarakaye aribyo bita ko cyaje mu muraba ubwo ntubucyambutse urara ku kirwa cya Kirehe waba udafite aho ucumbi kugategereza umuraba ugatuza
aba baturage bahatuye bavuga ko bubatse ivuriro rito ku miganda abandi bagatanga amafaranga ngo ndetse na karere kaje kubafasha barishima birusa kwambuka ikiyaga cya Kivu bajya kwivuza ku kigondera buzima cyahanika nacyo kitari hafi yabo nyamara ngo ntibyateye kabiri ivuriro ryawo ryaje kwegurirwa rwemeza mirimo nawe araza komeza kubavurira ku bwisungane mu kwivuza buzwi nka mituweli cyakora ngo baje gutungurwa nuko yababwiye ko bagomba kwivuza badakoresheje mituweli ahubwo ngo bazajya bishyura amafaranga yose kandi niko kwayiyubakiye bimeze bitanu aha ngaha ngo ni rweza mirimo wahageze noneho rero bamaze aho rweza mirimo imaze kuhagerera noneho rero mituweli zihita zihagarara twabaza ku karere bakavuga ati baracyabirimo twatwaye amadafari n'amafaranga menshi cyane twifuriza ku mafaranga umwaka wo ntabwo ari warangira posita do sante ndayituriye ariko subira cyamariye iki ubu ntaki kimariye none se kubu ntayivurizaho ubu ndwaye sinayivurizaho nubwo umuntu yeranje akishyura mituweli ariko ubu ntago twayivurizaho udatanze amafaranga bisaba ngo nubundi twambuke batubwiye ko tugomba kujya tugihanika ariho bagomba kujya batwakira kuri mituweli twahivurije igihe kinini cyane twarahivurije igihe kinini cyane kabisa ko utongera kuhivuriza bagiye bayahereza ba rwiyemeza mirimo ubwo biba ngombwa ko ba rwiyemeza mirimo bahavurira igihe gitoya kuri mituweli babonye bari guhomba barabihagarika batubwira ko tugomba kujya twishyurira ku giti cyacu bona b'imiti bayibona ibagoye kandi ko batagomba kugomeza guhomba ubwo aba baturage bavuga ko iyo nta mafaranga ufite yo kwishyura uhita ushaka ihoro rikwambutsa ngo iyo udafite andi mafaranga yo gutega moto yo kugera ku kigondera buzima cyahanika ngo ujyanye kwa muganga Imana ishobora kumuhamagarira mu nzira utaramushyitsa dore ko ari umugororotse kubyarira rwagati mu kiyaga cya Kivu ari mu bwato tubibajije ku buyobozi batubwira ko tugomba kujya twambuka tukagihanika ariho bagomba kuzajya batuvurira kuri mituweli nabyo rero hari urwara akabura 200 yihoro wenda akabona 220 yo kwivuza ariko 200 yihoro akagira ute akayabura ibyo nabyo bikatubera izindi mbogamizi ni ikibazo nko kugenda ijoro kambuka ijoro ujyayo kandi hani kudafita yo gutega wayimugezeho yanapfuye ubu hari uherutse kubyarira mu nzira w'umu mama abyarira mu bwato kubera ikibazo cy'iki cyo kugira imbogamizi zo kwambuka bakaba basaba ko bakongera gusubizaho uburyo bwo kwivuriza ku bwisungane mu kwivuza buzwi nka mituweli gukunga benshi batishoboye icyakorwa nuko nibura badosayidira bakongera bakajya batuvurira kuri mituweli iyi boza sante nayo mukatubere ubuvugizi kuko mituweli zo hari nige mituweli abafite mituweli bambuka bakajya hakugihanika kwe turifuza ko posta ya Kirehe nka posta yubatswe n'abaturage na karere kakadutera inkunga yo kugira ngo tuyigereho twifuza yuko yasubira mu maboko ya santere do sante yahane kubundi bakagonya kaduha ubufasha waduhaga mbere kuko bwaratunyuraga mukamasaba Paul uyobora aka karere ka Nyamasheke avuga ko hari ibyo bakiri kuza n'urwego rw'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB kugira ngo abaturage bo kukireye bongere bivurize kuri mituweli nk'uko byari bisanzwe yarisanzwe ikorera kuri mituweli ariko RSSB hari ibyangombwa yabasabye bisaba ko buzuza ibisabwa bityo kugira ngo umuturage wese wivuza muri iyo poste de sante ya Kirehe abashe kwivuza neza tumaze iminsi rero dukorana n'iyo poste de sante kugira ngo tuyifashe kuzuza ibisabwa noneho babone uko bakorana na poste na RSSB sinaho honyine no mu zindi centre de sante hari dosiye bari kubasaba zigomba kuzuzwa kuko ziriya poste de sante zahawe ba rwiyemeza mirimo ngo bazikoreshe zifashe abaturage ariko abaturage bajye bashobora kwivuriza mu kuri mituweli turi gukorana rero na RSSB kugira ngo yihutishe ibi byangombwa bisabwa kuba bitanze kugira ngo poste de sante zikomeze zifashe abaturage uburwayi ntabwo buteguza buratungurana niyo mpamvu natwe turi kubikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo izi poste de sante zuzuze ibisabwa vuba bityo babashe kubona ibyangombwa abaturage bacu bivuza abatuye ku kirwa cya Kirehe barenga 100,000 bakaba batuye mu ngo zirenga 230 cyakora udafite amafaranga yo kwishyura kuri poste de sante ngo yivuze bituma yambuka ikiyaga cya Kivu mu gihe ngo hari umubyeyi uherutse kubyarira mu bwato mu kiyaga rwagati Akimana Ernest BTN TV ku kirwa cya Kirehe mu karere ka Nyamasheke.